Mungu asifiwe sana. Uburundi bwose mu kigandaro hari amarira y'ibyiciro bitatu muri uku kwezi turimo. Amarira amwe nabonye yegereye hano, andi arimo hagati, andi ari mu minsi ya nyuma, ubwo harimo n'amatariki ya mbere y'ukwa 12. Imana yambwiye ngo mu gihugu cy'u Burundi ifu rirapfuye, umwana w'ifu arapfuye. Kwinangira umutima, kukamandaza umutima, uhoraho yambwiye ngo umwana w'ifura arapfuye. Hama ikigira kabiri tugiye kuyaga, ese iki gihugu cy'u Burundi baracomeka kuri Kongo, baracomeka ku Rwanda, perezida nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda niwe uri bucomeke ku Rwanda, cyangwa aragiha opozisiyo z'abarundi, cyangwa se Kagame aragifata agihe bamwe bari mu gihugu cy'u Burundi. Kamasijuwe mugabo ndaha ngo nkuhishurire amabanga y'uhoraho. Hari indirimbo nabonye marayika ari kuririmba, ya yindi imwe baririmba ku mpanda ivuga ngo ikigabasha, aravuga ngo aheza mu ijuru tuzahurirayo bagenzi. Mbere y'uko perezida w'u Burundi avaho, hari amarira agiye kubanza kurira. Perezida agiye kubanza ahagarare ku kaburi, yifata uku, agira uku, ngira ngo hagiye kubaho ikigandaro. Uku kwezi turimo hari ikigandaro, ndabizi muradupinga, murabirwanya, murabisuzugura, murabifeka, mukabipirata, ariko twebwe abiringiye uhoraho tumeze nk'umusozi wa Siyoni utanyeganyezwa. Haleluya! Kuko uhoraho yambwiye ngo igihugu ni icyande, nticyawe mwami nyagasani. Ngiha uwo shaka nkacyambura uwo shaka. Kandi marayika arambwira ngo arirahiye kujya, icyo ni icya gatatu, ubwo ndaza kugarukaho. Mose yahuye n'ababyeyi be, Yosefu agahura n'ababyeyi be. Uko niko uhoraho Uwiteka abigiriye abarundi batataniye mu mahanga ya kure. Habonetse amahoro abahuza, umugisha ubahuza, kandi uhoraho asubiriza mu ndumane abapfukamye Burundi mu nda, bakabuyobora igitambika. Hama dusenge cyane. Bamwe baranavuga ngo ese ubutegetsi buzahabwa abatutsi mu Burundi, buzahabwa abahutu mu Burundi. Ese abatutsi bo babuhabwa nande, abahutu bo babuhabwa nande? Mukirengagiza ijambo rivuga ngo ni njye Uwiteka wimika abami nkimura abandi. Uwazimika wese ninde umuzi, ninde umugaye, ninde umusuzugura? Uwazimika uwo ari we wese, hakenewe gusa icyo uhoraho yakora, kuko ari we Mana. Haleluya! Rero nk'uko Uwiteka yitamuruye mu nyanja itukura, Imana yambariye ngo mbarire abarundi n'abarundikazi n'abakunda igihugu cy'u Burundi, feruje yatsi kujya nyine mu masangano y'ibarabara cyangwa se muri rompo, haka icyatsi cyangwa ubururu, imiduga ikarenga, indi miduga bakayisitopa. Uku niko feruje yatsi niyo abagiye kwinjira muri Kanani. Ninde muntu uri bwitambike abinjira mu isezerano ry'Imana? Kandi buno niho bigiye kubatungura. Bantu buno bavuga byaba se, bizaba se, birashoboka se, byaca he, byanyura he? Nibyo abantu baba barimo. Bamwe bakanasaba ko nabisohoza, dusohoreza ayo masezerano umukozi w'Imana.
jewe ndi umukozi nk'uko nawe ibyo ukoreshwa ni ibyo nyene nanjye ibyo nkoreshwa ni ibe nyene ibisigaye usohoza isezerano ni umwe amasezerano yose uko Imana iyatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu isi nibizavaho ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano. Nguko uko umukristo akwiye kugenda mwimbona nk'usohoza amasezerano, nimubone uwaremye amasezerano. Rero Imana nanone imbwira ikindi kigira kane niba atari gatanu ngo Gitega irarimbutse. Ubutegetsi bwa Gitega, mvuze Gitega ntabwo ari ivu si amazu, Gitega irarimbutse, ingoma ivuye i Gitega igarutse i Bujumbura. Mvugije ingoma. Nta cyaha kirimo, uburongozi bugarutse i Bujumbura mu murwa mukuru w'igihugu. Gitega irarimbutse. Kuko niba mwari mwabona etaje ihirimye niko bigenze. Niko bigenze, nubuvugishwa. Niba wari wihweza ukitegereza ukabona ukuntu etaje ihirima. Gitega, ubuyobozi bwa Gitega, kandi rimo abantu bavuga ngo Prime niyo ngabo, bakamustatinga ngo azabuye ukomeye. Oya, muri ihenda nta Prime niyo ngabo, ubwo Prime niyo ngabo azajya muri gereza. Ngiye kuvuga amageragere. Prime niyo ngabo azajya mu mpimba. Gaspari Baratuza, abo bose ntabwo Imana yabatoranyije. Mugabo ntihagire n'undaba nabi, ntabwo ari utoranya, sigiye wimika, sigiye wagejeje hariya, n'ubundi nta n'icyo bakenye, nta n'icyo barwaye, nabo ubwabo ndazi ko ibi babyumva. Excuse me, pardonne moi, unisame, unihurumiye, ntusabye ikigongo. Nuko gusa Imana itabatoranyije nk'abagabo, nakita ngo iki agasha. Abashinga ntahe, ntabwo muri abashinga ntahe. Mwariye abo muyoboye, abo muhagarariye. Kandi namwe ntimwahagaze ngo muzibe icyuho. Bivuga ngo kwari ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa n'iki. Mugabo rero harimo abantu nabonye babikomatingaho. No, Imana yararobanuye iranatoranya aba bose, nta n'umwe urimo. Mufite ishyano, mufite akaga nka kariya kashyikiye nde? Perezida Nkurunziza wabarushaga no kwitonda, Afazari. Ariko nawe ntiyabiriye, ahubwo umugore we, urya mugore w'iwazarama, uyu mudamu Denise Bucumi Nkurunziza nakwambiye, uyu nguyu yaracyahari, nta burozi bwamufata, nta mbunda yamufata, nta gereza yamufata. Uriya Mubiri, uriya aracya. Ariko mwebwe mwese n'abandi ntavuze mo hano nyine, ubwo umuntu aba amenye ibanga. Ariko natwe tugira akarimbi, hari ibyo tugeraho uzajya ubyumva wumve tushyizeho akarimbi nyine. Turadeviye cyatugeze kuko na Bibiliya kuva mu itangiriro ukagera mu byahishuwe ntisobanuye ku buryo uhita ubyumva. Urasoma bakakubwira ngo nzakurimbisha nk'amabuye ya safiri. Ukabanza kwibaza amabuye safiri, ubundi amabuye meza asate ari donc ni ibyo nyine. Yesu yigishirije mu migani, abajyayo bajya, abatajyayo ntibajyayo. Ntabwo ari nge rero uzavuga ikintu ngo mugitahure uko mubyifuza cyangwa uko mubyumva. Oyaye, nigarukire rero mu gihugu cy'u Burundi hiyadukije, habonetse, habaye icyo nakwita induru, inkuru y'incamugongo.
inkuru y'akababaro, kandi biturutse kutizera, gupinga, kurwana, forosinga, kutubaha no kutumvira Imana. Ubundi niho bivuye. Umuntu utemera isezerano, utanumva isezerano, Imana iguha ikimenyetso. Rero haje ikimenyetso kibariza, kuko Farawo yanze kumva. Iyo yemera akavuga ati nimugende, akizera Mose, ariko yaravuze ngo uyu naramugaburiye ndamusasira, ngo harabe ibintu arimo asemerera. Bamuca amazi, ikigeragezo kiraba ibimenyetso biraba ibindi birakurikirana, ntiyumva. Na hano hari ikigeragezo mugiye kubona, kandi ni urupfu. Bundi bakarira bagahogora. Zomene ya zopayi. Mana yambwiye ngo igihugu cyose radiyo zizabyumva, telefone zibyumve, muri message babyandikirane, trangere diaspora zizabyumva. Iyi nkuru igiye kwiyadukiza, iyi ni inkuru igiye gukwiragira Uburundi bwose. Naho ibi bindi by'u Rwanda rurarengana, ntabwo u Rwanda si rwo rupuraningira Uburundi. Uburundi si bwo bupuraningira u Rwanda. Buri gihugu gifite perezida. Kongo ifite Kongo n'abakongomani na Sultani Makenga, bukira mutu na kikapu chake cyana muzigo wake, lakini Mungu ni Mungu tu. Reka yenda mbihine cya mbyihose. Ariko ibi byo ndiseriye, koko Imana yantumye ngo mbivuge, kandi hano ndakoresha iminota ijya kuba myinshi, ariko ntabwo nanone ninda cyane. Imana idutabara. Ubwo rero amashugwe mube muyategura, ntabwo biri busubireyo, ntabwo biri buveho, kandi naguhamiriza ukuri. Sigereshezerererebo, muzaterana, muzumigwa. Mwazaba ari uku, undi ari uku, undi ari uku. None bigende gute? Ko nyamwanga kumva, amatwi y'ihene yumva bigenze gute? Kibwigwa n'icumva, icerekwa n'ikiraba. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana. Nukuvuga ngo umugambi w'Imana nuko isezerano rigeze igihe ritandukana n'ikitari isezerano. Hano tugeze ni mu gihugu cy'u Burundi. Ntuza Esawu agiye kunyura hano, na Isaka anyura hano tugeze. Abrahamu agiye gucaha, Loti nawe anyura hano tugeze. Abera aracaha, Gahina acaha. Hano tugeze mu Burundi. Ubwo ndi kukubwira ibigiye kwibonekeza. Farawo arasigara aha, Mose na Yesuwa na Karewu na Miriyamu barakomeza. Hano rero tugeze, ntabwo hatse feruje yo guhagarika umugambwe witwa CNDD FDD, n'abandi bose biri mu maraso no mu mitima yabo. Imana ikubise hasi. N'ubu mwakumva igisasu gituritse. Buno ari n'igihe ahubwo narangiza byajya kukugeraho cya bastinze. N'ubu isaha ku isaha kumva telefone ikubwira ngo biraheze. Nuko bigenda, ntabwo n'ubundi, ntabwo Yesu azaza n'ubundi ngo uhite uvuga ngo mugihe nari mbizi ko ari buze, cyangwa nari namubonye ngo ko ari kuza. Oya, nzaza nk'umusuma, nzaza mbatunguye. Rero ubu butumwa bwose ngiye gutangaza hano ni ubw'uku kwezi. Ntujye kure y'uku kwezi. Oya, nta kintu ndi buvuge manu cyo mu kwa 12. Ndi mu kwa 11 niho tugiye kwanzikira. Ido nido. Ubutumwa burihutirwa. Bwana General Sultani Makenga, nyakubahwa Perezida w'u Rwanda Paul Kagame, ese bagiye gufata igihugu cy'u Burundi.
hama eske baracomeka ku Rwanda iki gihugu cy'u Burundi cyangwa baracomeka kuri Kongo. Ikindi kintu nibaza afite ubutumwa nyine bwishi, koko ejo mwabonye ko ntigeze ngaragara ariko muri hangana. Gitega mfite amakuru yo mu mwuka ngo irarimbutse. Numvise ijambo fromo rivuye mu ijuru ngo Gitega irarimbutse. Kandi ntabwo harimbutse isi, harimbutse ubutegetsi. Harimbutse ubutegetsi n'ishyaka n'umugambi. Hama rero ubwo ibyo ni ibintu bitatu. Ese Perezida Kagame araza gufata Burundi abuhe bamwe muri opozisiyo zirwanya Burundi, cyangwa arabuha batari muri opozisiyo ariko bari muri CNDD FDD i Burundi? Na kabazo cyangwa ni ikibazo wibajije umunsi urenze umwe, ariko shira amatsiko. Koko hano nge nababwiye ko abantu bagira abanyamakuru kuri teri hatandukanye, natwe tugira abanyamakuru mu ijuru, tukagira abanyamakuru impande zose. Abantu bagira drone zikurura amakuru cyangwa ibigendajuru bifata amakuru, natwe dufite mwuka wera. Ibigiye kuba, ibizaba, nibyenda kuba, araza akatubwira ngo bana bange hagiye kuba iki. Turi itarike y'12 ku 11 ukwezi mwese mwiteguyemo ibitangaza kandi mwiteguyemo n'umugisha, ariko abandi biteguye ibyago. Ubwo ibyo ni ibintu bibiri ndi buvugeho. Ndangije icya gatatu hano turi buyage. Imana yambwiye ngo se Barundi, kimenyetso kiri bwihutirwe buno vuba cyegereye kigiye kwibonekeza ubu kurya kwa Farawo ifura yapfuye, Farawo akarira, kwa Neva kigandara cyihutirwa, kandi igihugu cyose mukunama mukarira. Cyo nacyo ndakigarukaho kuko nabonye mbere yuko perezida avaho, mbere yuko Imana yirukana perezida, buno mu minsi begereye isaha ku isaha byahita byibonekeza. N'ubu ushobora kurangiza iyi nkuru amarira yahageze. Imana yambwiye ngo mbibabwire, mbibasobanurire, hari amarira niva agiye kurira. Kibera ikimenyetso Abarundi, ariko kuki sinzi. Barundi bamwe bajya bambwira ngo ni batoma kazi yake. Je ntabwo ndi Toma, sinanifuza ko muba ba Tomasi, kuko namwe murasenga, muri abapentekoste, mwizera mwe muyera. Habura iki ngo Imana iguha amakuru? Hama nanone mbasabe, sinjye usohoza amasezerano, simbigisha ngo mumenye, simbigisha ngo munkunde, simbigisha ngo muzampe ijuru, simbigisha ngo muzampe itunga. Oya, nimumenye uwantumye yitwa Yesu Kristo w'i Nazareti. Muba ari we mugera ikirenge muki, muba ari we muyoboka, kuko sinduwanjye ngo nigenge, ahubwo dushobozwa byose na Kristo aduha inkomezi. Biseguyeho rero, harimo abanyishyuza ngo se izi tarike zirageze, ngo ku kwezi kurageze, ngo uyu munsi urageze. None ubwo jewe mbaye mbisohoza mba narabishohoje, kuko ikibazo cyanyu ndakize ko nanjye nakimenya ari uko nkisobanuriwe n'ijuru. Abundi mbere ntacyo narinzi, koko jewe ubu butumwa mbusohoye kuva mu kwezi kwa 4, ari naho Imana yambwiye ngo umwaka utaha nk'iki ibintu bizaba byarahindutse. Buno rero ntabwo turageza no mu kwa mbere, tuzaba turi muri Kanani icyo gihe umwaka utaha nk'iki gihe. Koko n'abahanuzi bagiye kwa Aburahamu baramubwira ngo umwaka utaha nk'iki gihe uzaba ukikiye uruyoya. Byarasohoye. Noneho rero njyewe ubwo urumva amezi maze ntangaza kuri iyi mikoro ubu butumwa mbwira Abarundi, ibintu byari byarunyutse. Barundi murabizi. Rero uyu munsi mbafitiye amakuru
ava mu ijuru from mbinguni. Haleluya. Ngwafitiye byinshi mu kiganza kiwe, harimo ibyiza gusa binezeza umutima, harimo ibyiza gusa binezeza umutima. Amen. Nabonye igihugu cyose kigandara, hapfuye ifura. Iyo mvuze ngo hapfuye ifura, kwa Farawo niho Imana yishe ifura. No mu Burundi muri uku kwezi turimo ntabwo ari ukuzaza, uku kwezi nyine harapfa ifura. Ubundi abagandara bagandare, ubundi biri bukurikire. Ruva nuzuye amavuta y'ubuhanuzi. Haleluya. Abarira barire, abasepfura basepfure, ariko ko Farawo yazibiye ibiti mu matwi akinangira akanga kumva. Ko hari abantu bigize abagabo, ko hari abantu baduza Imana itabadugije, ko hari abantu basetse abandi bari kurira. Hagiye kuba iki? Ku mpanda. Ugiye kuririmba za ndirimbo zo ku mpanda. Hari indirimbo yo ku mpanda bajya bakunda kuririmba, ndayibagiwe gasha, bajya bakunda kuririmba rwose. Aheza mw'ijuru tuzahurirayo bagenzi. Iyi ndirimbo bayiririmbira hehe? Ku mpanda. Marayika nabonye ayiririmba arambwira ngo Uburundi bupfushije ifura. Si umuntu witondaga, ahubwo ni nk'ikintu Imana ibikomyeho cyo mu ndongozi, yamara kugikubita ingumi ebana kigahita kibukundi. Ayiwe Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana. Hano rero iyi fura ni iyihe? Ko hari ifura, ko hari ifura igiye gucika. Ni iyahe? Ni mu rugo kwande. Ninde muntu ugiye gucikana Uburundi bwose bukunama bukagandara? Ninde? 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 Hamase ko byavuzwe kenshi bati ikiri bube cyose turagita ku Rwanda, tugishyire kuri Kagame. Bintu bigiye kuba. Ninde muntu uri bubanguranye? Ninde muntu uri bukize iyi ngwano cyangwa iyi ntambara? Niba abadede bari capable yo kurwana, uretse ko ntabyo nabonye, ntabwo bari seriye, ntabwo bari siri. Neva yigeze avuga ngo muzafata Bujumbura munyuze muri Kongo Uvira, ngo natwe dufate Kigali tunyuze mu Bugesera. Nipe ni kupe kimwe kuri kimwe. Ngo eske abanyarwanda bigeze badutsinda kuva ku ntwaro ya cyami? Ngo bataradutsinze mu ntwaro ya cyami, ubu niho bazadutsinda? Ngira ngo rero harimo yenda abarundi bamwe bahubuka bati, cyangwa se bakihutira gushyira mu bikorwa rya tegeko rya Neva, ntaho bazajya hagowe abantu bari mu gihugu imbere, nibo muzatura umujinya. Cyakora umunyarwanda we muzamujya mumutogosheje, ariko ntabwo ari abarundi bose. Zambonera kure nyine zihita zivuga ziti ibi ngibi ni perezida w'u Rwanda bikoze, muhige ufite izina ry'ikinyarwanda, uvuga ikinyarwanda, ubu Burundi ari umunyarwanda, tuveho, ariko tuveho duhitanye ubuzima bwe. Nicyo rero gishobora kugorana. Nabwira umuntu wese ngo yirize ubusa. Aho rero none gasha, ntabwo numva ahantu shitani igiye kwinjirira Imana yagumye igaragaza, yerekana, ihishura, ariko abantu bakaba ari impumyi. Ibyo muri Manchester barabizi, ibyo muri Liverpool barabizi, ibyo muri Man U barabizi. Mugabo urantunga, ibyo muri Kristo birabajabutse.
birabajabutse. Yewe we Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana, rero uku kwezi harimwo amarira y'ibyiciro bitatu. Marira amwe ari muri izi tarike zitwegereye, andi ari mu matarike ya nyuma, andi arimo hagati. Niko bimeze. Turageze itarike 20, amwe bayarize. Zindi tarike gusubiza hejuru nandi nayo. Ariko abarira ni bande ndi kuvuga? Ni CNDD FDD. Ni CNDD FDD. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Imana igiye gusubiriza mu ndumane CNDD FDD. Hari impunzi ziri kurira, hari etrangere ziri kurira, hari n'abari kurirana muri gereza, hari abantu bana babo bagowe barushye. Ariko ijambo ry'Uwiteka ryamanukiye umuhanuzi akakanwa uhoraho arakabumbura ngo akubwire ubutumwa bwiza. Kinaragwana ribarikiwe. Imana ivugana nanjye irambwira ngo nkuko Mose yahuye na se na nyina, Yosefu agahura na se na nyina, niko Uwiteka yongeye guhuza Abarundi n'Uburundi butarimo indakuzi ikene wabo, butarimo akamwana wa mama. Yesu Kristo ngo nanjye Mana najya gukorera, hagiye kwibonekeza bintu mutari muzi mutizigaga, mubona Imana yikoreye ibitangaza. Kuko nabonye Imana ihuza abari baratandukanye. Buno hari imiryango yaheze mu Burundi, indi hera hakurya y'u Burundi, hakuno y'amazi, hakurya y'amazi, badashobora guhura, bataniziga guhura. Ibi birabatunguye, mwarabipinze, mwarabisuzuguye. Imana ije nk'umusuma irabatunguye. Yesu aje nk'umusuma arabatunguye. Haleluya. Nyemerera hano hari ubuhanuzi yenda ngiye kubanza mpanurire abantu tugiye kusangira amasengesho y'iminsi 15. Ndumva munyemerere, ndumva hari ubuvugishwa bw'igice cya kabiri bukorotse, nabwo mbutangaze. Boshywe rwose mu mwijima mwinshi, sinarinzi Yesu wavuye mu ijuru, yambohoye ingoyi zose narifite. Haleluya, sigaye ndirimba Yesu, nigitangaza pe, nigitangaza pe, kose nigitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe unyobora, uzangezi wanjye mwijura mahoro. Nigitangaza pe, nigitangaza pe, kose nigitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe unyobora, uzangezi wanjye mwijura mahoro. Nigitangaza pe, nigitangaza pe, kose nigitangaza ko Yesu yankijije. Umwuka we wera niwe unyobora, uzangezi wanjye mwijura mahoro. Iyo ngeragejwe n'umwanzi Satani, waniyo ntambara nambaye ukwizera. Ijambo ry'Imana niryo nkota yanjye, nirizangeza mwijura mahoro. Nigitangaza pe, nigitangaza pe,
rwose ni igitangaza ko Yesu yanyujije umwuka we wera niho unyobora uzangezi wanjye mw'ijuru amahoro nyura mu misozi nyura mu mataba aho hose niko harushya umutima yasaba Uwiteka kugira ngo afashe Uwiteka nawe ntatinda kunyumva n'igitangaza pe rwose ni igitangaza ko Yesu yanyujije umwuka we wera niho unyobora uzangezi wanjye mw'ijuru amahoro n'igitangaza pe rwose ni igitangaza ko Yesu yanyujije umwuka we wera niho unyobora uzangezi wanjye mw'ijuru amahoro gihe nanirwa mu rugendo rwanjye ndebesha ukwizera ibiri mw'ijuru tuzatumuruho ndetse tuzahazwa Yesu umukiza niwe waturaritse n'igitangaza pe rwose ni igitangaza ko Yesu yankijije umwuka we wera niho unyobora uzangezi wanjye mw'ijuru amahoro nyura mu misozi nyura mu mataba aho hose niko harushya umutima yasaba Uwiteka kugira ngo afashe Uwiteka nawe ntatinda kunyumva n'igitangaza pe rwose ni igitangaza ko Yesu yankijije umwuka we wera niho unyobora uzangezi wanjye mw'ijuru amahoro. Sariyuti shuti famiye duhurira hano ku Mbabazi TV gatatu ndakugumbiriye amahoro y'umunyanazareti mu izina rya Yesu Kristo abane nawe na jewe. Ntabwo nteba turi kwitegura amasengesho y'iminsi 15 muri iki gice cya kabiri kuri byinshi umaze kumva cyangwa se wumvise turaza kureba icyo bita kujabuka. Igihugu cy'u Burundi kigiye kujabuka wabyumvise peke yake ku giti cyawe urajabuka en general tujabuke. Rero ndajyana n'ijambo rivuga inkuru y'umuntu witwa Farawo n'inkuru y'umuntu witwa Musa ndetse n'abanyayisirayeli n'abanyegiputa. Ubwo harimo ibyiciro 4 ariko ndabivuga muri kumwe. Ubwo bambukaga inyanja itukura je nk'umwizera kuko harimo n'abatabyizera ariko je ndumwe ubyizera ko Imana yatandukanyije inyanja itukura Abisirayeli barambuka. Kerebo keshezerederebo haleluya. Nukuri niba nawe ubyizera tujyane. Yo feruje yatse indi ibihagaze. Feruje yo yatse ibirekuriye ibinyabiziga cyangwa se ibinyamitende kugenda hakagira n'ibindi sitopa. Rero uyu mwaka hari abasezeranye urasigara. Hari abagiye mu Bufaransa, hari London, hari abagiye muri Amerika. Hari n'abandi bahawe amasezerano. Feruje yatse yenda wabibonye kuri bagenzi bawe. Kereboshe uyu munsi ndagira ngo nkwatureho ijambo rivuga ngo nawe feruje yake y'umugisha. Koko ubururu bwawe ni bwaka cyangwa icyatsi kibisi cyawe kikaka. Ayo ni amabara abiri ashushanya umugisha wawe. Rero hano mu nyanja itukura Uwiteka yahagaze kuri Musa abwira Mose ngo feruje yatsi ni yawe ambukana abanyayisirayeli. Farawo yambutse biramugonga. Bisiguye iki bivuze iki bisobanuye iki mu gihe turimo cyangwa se umunsi ni yihe nyigisho wakuramo niki wakigamaho niki wakunguka muri ibyo. Turi kurangiza umwaka ngo tujabuke, turi gusozera umwaka ngo tujabuke. Nukuvuga ngo
biragatsindwa kuba uyu mwaka ugiye kujabukana n'abarozi. Stop. Biragatsindwa kujabukana n'indwara. Stop. Biragatsindwa kujabukana n'ubukene. Biragatsindwa kujabukana n'ibintu bitari byo. Imana iguhamagara, Imana igutoranya, Uwiteka gutumaho, yagutumyeho wowe n'ibyawe mu ruhande rwawe. Ntabwo Imana yavuze ngo uzanane n'abadayimoni mu rusengero, ujye buri kugendana indwara mu rusengero ari wo mubiri wacu. Oya, Imana igukura mu maboko ya Farawo mu bupagani, Imana ikwambutsa ipfu n'ibindi. Ntabwo Imana yateganyije ko mu isezerano ryawe winjira nayo na biriya na bariya. Jamais. Rero hari ahantu bakwirutseho, baraguhiga, baragushakisha, ntibahagarara, ntibacika intege, hasi hejuru, hasi hejuru, hasi hejuru, n'ubu bakikuvudukana. Ariko mu izina ry'Iyampamagaye ikantuma, izera iri jambo, ntabwo byemewe kongera ko mwambukana inyanja itukura. Inyanja itukura bivuze iki? Bajya bavuga ngo umurongo utukura, baciye umurongo utukura, bajya ngo renga renga, ngo bashyizeho umurongo utukura, ngo uwo murongo nuwurenga barakoresha bombe atomike. Uyu munsi wa none natwe mu ijambo ry'Imana ndagira ngo dushyireho icyo bita renga renga. Piyareshezere, turashyiraho icyo bita renga renga. Umutuku, Farawo agomba gupfa n'ingabo ze. Bakwirukanye igihe kirekire, baragukoroneje, amaboko ararushye, isura barayangije. Urugendo ugenze, akami ka muntu n'umutima we, kandi ni wowe wigize. Urugendo ugenze, ibyo wahuye nabyo. S'il vous plaît, gukina ataguhagarare, nawe wiyumvemo gusenga. Dufite iminsi 15 imbere ntiturayatangira, ariko vitesi tugomba guhagurukana. Ni vitesi twemerera ko hari ibintu bigomba gutandukana natwe, byaba ibisekuru, zaba karonda cyangwa karande, baba barozi, bwaba ubukene, byaba ibibazo, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo watumeneye amaraso, habeho icyo nita umutuku. Ahantu shitani atagomba kurenga, ahantu shitani hagomba kubaho akarimbi. Tugomba gushinga akarimbi abazimu batarenga. Bibiliya iravuga ngo nuko Farawo yirukankana Abisiraheli nyuma y'ibyo byose, arabirukankana. Wibaze nawe, umuntu ari mu maboko yawe arahavuye. Imana yarababwiye ngo nimuze mbajyane i Kanani. Farawo ashaka kubabuza kujya i Kanani. Farawo ashaka kwitambika urugendo rwabo. Farawo ashaka kwitambika amasezerano yabo. Farawo ashaka kwitambika umugisha wabo. Urinde witambika ubuvugishwa, urinde witambika isezerano ry'Imana, urinde ushaka guhagarara mu nzira y'Imana. Wowe urinde. Farawo Bibiliya ivuga ngo ashyiramo imbaraga, abwira abashoferi batwaye amaburende y'icyo gihe, kuko yari amagare y'imiriro n'ay'amafurashe, ngo mukurure vuba twihute tubagarure. Shuti yanjye, ngo marayika araza arabyoroshya, ngo inziga zikururuka biruhije bigoranye, kugeza ubwo banyongaga, niba bari ku muvuduko wa 60 ku isaha, cyangwa se 100 cyangwa se 200, kuno yenda turi kubibara mu kinyejana turimo, byakururutse biruhije ku buryo ushobora kuba ugeze mu Buyenzi, uri kukwirukankana atarajabuka ntahangwa. Ubwo hagati y'umwanzi n'umwana, hagati y'isezerano n'ibiri guhiga isezerano, n'ibiri gushaka kuburizamo isezerano, ngo Imana irimanukira ijya mu rugamba. Uwo munsi igaragara ku rugamba, Uwiteka atonda urugamba, Imana iboneka mu ntambara. Haleluya. Farawo mu gihe barangariye gukanika, mu gihe barangariye biriya twakwita bizubukanishi, murabyumva, barimo bakorogoshora, abandi bari gusunika. Abasirikare bamwe bakava hati ni mujye inyuma musunike, Abisiraheli bataducika.
ntacyo batakoze, nta n'icyo batazakora ngo bakunde bakunyage ubuzima. Ariko icyihutirwa n'igihari ntabwo bari bukubone, ntabwo bari bukubone. Bazagukura he, bazakubona hehe, ko Imana ariyo ifite urufunguzo. Ariko Imana nyir'ijuru n'isi nivuganye nawe nonaha, uramenye ntushidikanye, n'ibitari ibyo yarabikoze. Ariko Imana nyir'ijuru n'isi niyivuganye nawe nonaha. Ni ukuvuga ngo ijambo Imana yabwiye Mose, yaramubajije ngo mumaze kujabuka mwese? Mose arasubiza ngo ndi yafande. Ngo Uhoraho abwira Mose ngo fata inkoni yawe Musa uyirambure, inyanja isubizwemo guhorera. Buriya mu nyanja niho haba inyamaswa nini zikuriye izindi, barene n'izindi nyamaswa, krokodili n'izindi nyamaswa zikomeye zihambaye cyane zari ziri muri iyi nyanja. Inyanja isubijwemo guhorera, buriya Uwiteka Imana nyir'ingabo muri wowe hari igihe yahagarika umuvuduko w'ibigeragezo, hari igihe yahagarika guhorera k'ubukene, guhorera kw'amadeni, alebokesheze, hari igihe yahagarika guhorera kw'ibibazo ufite ntagiye kudondagura, ariko ufite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe nahagarike. Sema haleluya. Haleluya. Imana ishatse irabireka bigahorera, Imana ishatse iranabihagarika. Rero imiyaga n'imiraba niwe ubihagarika, iyo avuze ngo tuza byose biramwumvira. Imiyaga n'imiraba niwe ubihagarika, iyo avuze ngo tuza byose biramwumvira. Imiyaga n'imiraba niwe ubihagarika, iyo avuze ngo tuza byose biramwumvira. Imiyaga y'ubukene, imiyaga y'indwara niwe ubihagarika, iyo avuze ngo tuza byose biramwumvira. Ntushobora kwirukankana umwana ugiye kwa se, umwana utashye mu rugo kwa se, umwana bagiye guha inteke, umwana bagiye kugabanira itongo, umwana bagiye guha isezerano. Farawo aramwirukankana, kandi hari ijwi ryari mu Bayahudi riri kubabwira ngo muze i Kanani, nimuze tujye i Kanani. Farawo yitiranya ibyo byose ngo arabatibikana. Utangira uta umuntu ugiye kwa se na nyina, utangira uta umuntu uvuye mu mubabaro w'uburibwe, utangira uta umuntu wageragejwe igihe kingana kuriya. Amen. Iminsi umaze ni wowe uyizi, agahinda k'inkoko kamenwa n'inkike yatoyemo. Iminsi umaze ni wowe uyizi. Rero iyi minsi umaze, nshuti yanjye, ntabwo ari ryo gukinata. Niba hari ijwi riguhamagarira kujya gushaka, hakaba ijwi riguhamagarira kuzaba mu nzu nziza ugakuramo imodoka, hakaba ijwi riguhamagarira kubyara cyangwa kubyarwa, hakaba ijwi riguhamagarira agakiza, hakaba ijwi riguhamagarira kwihana, ninde wo kubyitambika? Hakaba ijwi riguhamagarira gutera imbere, cyangwa ijwi rikubwira ngo mwana wanjye, cyangwa wararose urahanurirwa mu buvugishwa urabwirwa, cyangwa uri no kumva ibi. Koko iki gisuma ntaho cyasengeye cyari kibambanwe na Kristo, ariko cyizeye umwami gita kigabana amasezerano yose, turabana muri paradiso. Ntabwo ari ngombwa ko uhanurirwa byinshi, abahanuriwe n'umugisha. Ariko n'utarahanuriwe, Yesu afite koti cyangwa se konti iriho ibintu byose wizera ukarutira uwo munsi. Kuko uyu mugore wabaga mu Butinyanga yabikuje umunsi umwe, nta masezerano yari afite yandi. Uwo Yesu yabwiye ngo mva inyuma sinagaburira, sinafata ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa, ntabwo yari Umuyahudi, yizeye ako kanya. Turajyana muri aya masengesho ya 15 jours,
kandi n'ubu mu mwuka turi gutegura imitima, turi gutegura ibihe byiza, turimo turasaba Imana, turimo turasaba ushobora usumba byose kuzabana natwe. Butumwa narinzanye Imana yambwiye ngo feruje yatse ni iyacu, tugomba kujabuka, ariko abanzi bacu ntabwo bari bujabuke. Feruje yatse ni gwawe. Narinzanye ubutumwa bukubwira ngo uri kujya kwa so. Narinzanye ubutumwa bukubwira ngo ni papa waje kugukura mu barozi. Misiyo Mose yahawe ku buzima bwawe yo kuza kukubohoza no kukubohora ukava mu maboko ya Misiri na Farawo, n'Uwiteka watumye Musa ku buzima bwawe. Bityo rero tugiye kwisanga twiroturuve tugeze i Kanani. Nta kintu kiri butwambike, gupinga kiri butwitambike, gupinga ntibiri muri twe. Nta ntambara yindi. Inkoko zabika zitabika, hombo homboka, tumefika salama. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Bwana niongoze, nimalize mwendo salama. Manu zadufashe, zarangiza urugendo amahoro. Manu zadufashe, tuzarangiza urugendo amahoro. N'umugisha Uwiteka adufashe turangiza urugendo amahoro. Icyo mvuze uhagarare muri kote yawe nanjye muri kote yanjye. Uhoraho niwe ugiye kudutekesha akaduha gakondo twasezeraniwe. Ubu rero ubu ndimo ndandikisha amazina n'iryawe niryandikwe mu izina rya Yesu Kristo ko kurizeye. Nibyo siboreshezererererebo. Uyu mwaka ni umwaka wagoranye, ni umwaka waruhishe, ni umwaka wabaye umwaka ugoranye cyane, ni umwaka Satani yakugwanyije ariyongeza. Ariko burya nta kigeragezo kitagira iherezo, iyo cyitwayemo neza kigusiga uhagaze. Uracugukanagurwa ukajya ku rufatiro, ukagisohokamo neza nta mugayo kuriho. Burya ikibazo gihana imbibi n'igisubizo, umurizi intambara suko zizahama. Ikigeragezo ufite ugiye kugisohokamo nawe, hari Imana itabaye ku munota wa nyuma. Burya nta kigeragezo kitagira iherezo, iyo cyitwayemo neza kigusiga uhagaze. Uracurwa ukanagurwa ukajya ku gifatiro, ukagisohokamo neza nta mugayo kuriho. Burya ikibazo gihana imbibi n'igisubizo, humuriza intambara suko zizahama. Ikigeragezo ufite ugiye kugisohokamo pe, hari Imana itabaye ku munota wa nyuma. N'ubutumwa bwiza, ntabwo ari ifiriti, si inyama, oyaye, si uburanga, si amashuri. Aha ni mu rusengero ndi, ngira ngo uri kubireba. Iyi ni ingoma, tuzaba kuri ya ngoma. Ntabwo hano rero twiga guteka imitwe, kwesikoroka, gufunga kiwani mu Giswahili ngo nabafunga kiwani, ngo tuze ngaha tujye kwicara mu rusengero tubeshya. Ndaguhamiriza ukuri, ndakubwiza ukuri, mbisubiyemo nkubwije ukuri, mbisubiyemo nkubwije ukuri. Nta guteka, nta kwesikoroka, nta kiwani, uku ni ukuri kuzuye. Iyandikishe nkuri butabarwe. Igihugu cyo hari mareko ushinzwe kucyandikisha, ubundi agakorera muri twe twese abagikunda. Ubwo turabaragwa, turabaraganwa rero na Kristo mu isi no mu ijuru. Rero mugiye guhabwa Kanani yo mu isi, hama muzahabwe Kanani yo mu ijuru. Mwami Yesu ndagushimiye, uri igiti cy'inganzamarumbu risambi itarumba, uri umugabo udatetereza abantu bamwisunga ku manywa na nijoro. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Haleluya. Ndasenze tugambiriye iminsi 15,
uzasengesha umutima n'umubiri, ko kudasenza abasenga basengera ubusa. Hano hari umuntu uteze ugutwi ubutumwa bwiza, dayimoni yaramwirukankanye, satani imukoresha ibyo igomba, imukoresha ibyo ishaka, ariko ugica iteka ugashyiraho sitopu, ugahagarika Farawo, Abisiraheli bakabandanya urugendo. Ushyira iherezo ku kigaragazo mwene data kimuboshye kimuhanye, kiyaboshe. Ndasenze ushyira iherezo, kandi ndasenze uyu mwene data uteze ugutwi, kuboko kwiwe kw'iburyo kwakira umugisha, kwakira umugisha, nawe yinjire mu ishima za telefone mu kwifuza yari afite, cyangwa azandike, cyangwa azabigutangarize mwana. Haleluya. Ko turi umuryango mugari Imbabazi TV 3, tukaba waratwaguye, nanjye ndasenze nkuko umuntu yotsa ibigori bigaturika mu ntara zose z'u Burundi, mu mpande enye z'isi, abari muri Amerika, abari mu Burayi, abari muri Aziya, abari muri Afurika, mu izina rya Yesu Kristo, n'undi ubasha gutega amatwi ijambo ryawe aho yaryumvira ari hose, ndasenze rimubohore, ndasenze rimutabare, ndasenze rifungure, ndasenze rikize, kandi ibiri kumwirukankana kugira ngo adahahamuka, atagwara peritasiyo, kurura inziga z'amagare abirebere kure. Iyo umuntu areba umwanzi we hafi ntaryama ntasinzira, ariko ufite ubushobozi bwo gutuma bikururuka biruhije bigoranye, banzi bacu, kubita mu mavi habo, kubita mu birenge byabo, kubita amaboko yabo, ku manywa hababere mu ijoro, hama mu ijoro hababere urupfu, mu izina rya Yesu Kristo. Abanzi mvuze nabanga ubugingo bwacu, bakongeraho no kwanga umubiri mu buzima bwacu. Abo rero nibo banzi, atari babandi bakora ibyo batazi. Abo baba bazi icyo gukora, barabanga ubugingo bwawe bakanga n'umubiri wawe. Abo bakurimbura akakurimbura, abo bitwa Farawo. Farawo mtu mubaya aliwatesa wana wa Israeli. Farawo mtu mubaya aliwatesa wana wa Israeli. Saa ina ene ya baba tenda kazi, saa ina ene ya baba tenda kazi, saa ina ene ya baba fanya nzuri, saa ina ene ya baba tenda kazi. Geshi wa mageshi, Bwana wa magwana, saa ina ene ya baba tenda kazi, saa ina ene ya baba fanya kazi. Rero utega ugutwi, utera intambwe y'umutima imwe, Yesu araguterera 99. Ndagushimiye ibihe byiza, nkwifurije kuzasenga neza iminsi 15, nkwifurije kuzabizirikana tukazabana. Nubwo utanyandikira, nubwo wanyandikira imbogisi kuri WhatsApp, nubwo wabasha kuvuga utanavuze, wowe shyira umutima ku Mana, ubundi tujyane. Zagerageza buri munsi tujye tubasha kubona iteraniro rya buri munsi. Haleluya. Rero Uwiteka abaho umugisha mu izina ry'Umunyanazareti. Saliyuti. Ciao ciao. Shalom shalom.